umaranye igihe kirekire umubabaro, umaranye igihe kirekire agahinda, hari n'ibyo ugerageza ukabona byanze, ariko Imana ikumenya akira kwemera. Ntago tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Ijambo ryarambwiye ngo umuntu wese uvanga Imana yavuze itavuze azabona ishyano. Haleluya. Haleluya. Twongeye gushima Imana. Amena. Igikuru Imana yakoze gikuru nuko yaturinze, ukaba utavuye mu mubiri, ukaba utarwaye aya masaha, ukaba utari mu bitaro, ukaba waje imbere y'Imana. Haleluya. Igikuru Imana yakoze nuko yaturinze ibyari biri kuduhiga mu bicuku bya nijoro. Amena. Imana igukoze ku maso ukareba ibintu bya biri kuguhiga nijoro ryanywe, avuga ngo Mana ahabwa icyubahiro. Hari abantu bari bajyanye bafite gahunda, bapanze akazi, abandi bapanze imishinga, mwe bafashe n'ingendo, ariko bucya byarangiye. Amena. Dushimye Imana kuba yaturinze, n'abadukurikiye Imana ikaba yabarinze. Imana yacu nihabwa icyubahiro. Haleluya. Muri aya masaha reka twongere duce bugufi dushime Imana. Amena. Wowe waje gusenga uyu munsi uturize imbere y'Uwiteka. Amena. Ubuhanuzi bukuru cyangwa se ikintu gikuru twubatseho ni ijambo ry'Imana. Birashoboka ko utavugana n'Imana mu buryo bw'ubuhanuzi, ariko ijambo ryatambuka cyangwa se umuririmbyi yaririmba ukumva icyo Imana ishatse kuvugana nawe. Haleluya. Aka kanya rero ujye ugaha agaciro, niba wavuye mu rugo cyangwa waturutse ahandi hantu hatandukanye, hano harimo abantu bigomwa akazi, ujye uvuga ngo Mana uriya mwanya nawigomye. Hari n'igihe wakagombye no kuryama ukavuga ngo nshingiye kuri stress mfite reka njyame nduhuke mu mutwe, ariko uwo mwanya ukavuga ngo hoya uyu munsi ndajya imbere y'Imana. Rero nujya ugera imbere y'Imana ujye urinda ikirenge cyawe, urinde umutima wawe, kuko ahantu uba wageze ntahera h'Imana. Ahangaha iyo utahakuye ubuzima uhakura urupfu. Siko bimeze? Ahangaha iyo utahakuye umugisha uhakura umuvumo. Ujye wirinda rero nugera imbere y'Imana, ubwira Imana ngo ninjye wa munyabyaha naje guca bugufi imbere yawe, uyu munsi ukuragendera runaka nanjye ntunsige. Haleluya. Nawe udukurikiye, niba uhaye aka kanya kutukurikirana kuri kamera, ubwira Imana ngo Mana nkurikiranya aba bantu nanjye ungenderere. Haleluya. Uwiteka Mana yacu, Mana nziza, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite ubutwari n'ubushobozi. Twongeye kugushima muri aya masaha, ni wowe uturangaje imbere, ni wowe twegamiye Uwiteka Imana Nyiringabo. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo izina ryawe ni umunara muremure, abakiranutsi bahungiramo bagakomera. Aya masaha tuguhungiyeho nyakubahwa Uwiteka. Ayiwe twirije ubusa twaje imbere yawe. Mana ntacyo twazanye cyabasha kuducungura, ntacyo twazanye mu biganza byacu, twazanye imitima yawe. Turakwingize ngo ugendere ababyeyi bari muri iri teraniro, ugendere abasore n'inkumi, ugendere abapapa, abadukwikiye nabo bagendere kugira ngo izina ryawe rishimwe. Urakoze kuri Imana nziza, urukuzubane natwe. Cyo duhagayite n'imbaraga z'abarozi, dufunze imbaraga z'abadayimoni. Urakoze Uwiteka, tuguhaye karibu n'ikaze mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Amen. Haleluya. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo Imana iguhumura amaso. Haleluya. Imana igira ute? Iguhumura amaso. Ikindi cya kabiri igira n'ibyo ifunga iki? Amaso. Haleluya. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo Imana iguhumura iki? Amaso. Igira n'ibyo igira ute? Ifunga. Amena. Hari ibiharitse by'Imana yafunga amaso ku buzima bwawe. Haleluya. Imana itugire neza kuba bihari. Kadutangane n'umuririmbyi njya nkunda, ariko ntago turamuririmbaho cyane, ni umuririmbyi ya 205. Umuririmbyi ujya uvuga ngo uwaba atinyutse ibyago byose naza kurikire umwami Yesu. Haleluya. Uwaba atinyutse ibyago byose naza kurikire
ntacamurekesha iyo migambi ye yo kujya mu nzira ntacamurekesha iyo migambi ye yo kuza mu nzira ntabwo azacogozwa abazimubwira abanzi be bose nibamugarura mu nzira ahisemo haleluya haleluya uyu muririmbyi yuzuye umwuka wera amena arangije abangu wabatinyutse ibyago byose naza kuri kirende umwami Yesu haleluya ngo ntago azacogozwa n'incamugongo ngo abazimubwira nibo bazagira ute nibo bazagwa haleluya abatinyutse haleluya abakiri gutinya haleluya ndavuze ngo abakiri gutinya haleluya muri Kristo bwa mugenzi wangu bamaso haleluya uyu muririmbyi birashobora ko yarageze mu bihe bikomeye cyane abona ko gukurikira Yesu ntibigize ute ntibyoroshe haleluya arangije avangu wabatinyutse ibigeragezo byose uwabatinyutse urugamba rw'amagambo uwabatinyutse abarozi haleluya uwabatinyutse buriya bukene naza kurikira umwami Yesu haleluya wa wundi uzakurikira Yesu bamwanze wa wundi uzakurikira Yesu umugabo yagukubise wa wundi uzakurikira Yesu akiri mu deni haleluya wa wundi uzakurikira Yesu agicumbitse nk'abandi bose amena uwo nguwo niwe ugiye gukurikira Yesu muri aya masaha witeguye gukurikira Yesu uriteguye abamukurikiye haleluya abari ku rugamba haleluya abari mu ntambara haleluya izo ntambara zizashira Imana itugire neza cyane igitabo cya kabiri cyatubwiye ngo ntago azacogozwa n'incamugongo ngo abazimubwira nibo bazagira ute nibo bazagwa ubwo rero biri kugucogoza muri iyi minsi sinzi ngo ni ibiki ariko wumve ko abakubwira incamugongo cyangwa se abaguca intege nibo bazagwa imbere yawe haleluya bamandi bakurwanya wowe nukomeza ugasenga bazagwa imbere yawe ugize ute ugihagaze haleluya ubundi mu kigeragezo uba ugomba kwambara imbaraga warangiza cyaza ugahangana nacyo haleluya mu kigeragezo niho ugomba kubwira Imana ngo Mana ahangaha noneho ni wowe ugiye kundwanira imbaraga zanjye zagize ute zarangiye haleluya mu kigeragezo nta muntu wirwanirira urasenga ukabwira Imana ngo ndi imbere yawe Mana hano ho bigeze ni wowe usigaje kugira ute gukora haleluya reka dusome ijambo riri mu bami ba kabiri ijambo riri mu bami ba kabiri ariko tutari twasoma ijambo haleluya reka manze nibwire abadukurikiye cyangwa na muntu harimo abashitsi batanzi nk'uyu mupapa ntaganzi n'abandi nabonye hariya haleluya amazina yanjye nitwa Izerimana Hortense ndi umukobwa ushima Imana haleluya twubatse kuri Yesu amena wakubaka ku nshuti zikaguhinduka wakubaka ku bakomeye bakaguhinduka wakubaka ku miryango ikakwanga ikizima ni ukubaka kuri Yesu haleluya ushobora kubaka ku muntu bikemera akagufasha ariko ejo agapfa ariko Yesu wacu ntaho yigeze ajya amena ubwo nawe ndakwifuriza kubaka kuri Yesu mu rugo ni ahangaha amena ntago ndi umushitsi kandi nawe ntukajye uba umushitsi mu nzu y'Imana haleluya ibirenze iby'umwami Imana duhana umugisha reka umushumba wacu adufashe gusoma ijambo ry'Imana riri mu bami ba kabiri
ibice bitandatu dore ku murongo waho wa 11. Abami ba kabiri ibice bitandatu dore ku murongo wa 11. Abami ba kabiri ibice bitandatu ku murongo waho wa 11. Igitabo cya kabiri cy'Abami igice cya gatandatu ku murongo wa 12. Yego atubwiye ngo umwe mu bagaragu be aramubwira ati oya nyagasani mwami, ahubwo Elisa umuhanuzi wo mu Isiraheli niwe. Hera kuri 11. Duhereye 11. Atubwiye ngo ibyo bituma umwami w'Isiriya ahagarika umutima cyane, vuga ngo cyane ahamagaza abagaragu be arababaza ati mbese nimwambwira umuntu wacu wifatanije n'umwami w'Abisiraheli? Umwe mu bagaragu be aramubwira ati oya nyagasani mwami, ahubwo Elisa umuhanuzi wo mu Isiraheli niwe ubwira umwami w'Abisiraheli amagambo avugira mu murere. Aramubwira ati nimugende murebe aho ari, ntume abo kumufata. Baramubwira bati ari i Dotani, vuga ngo i Dotani. Aherako yerekezayo amafarashi n'amagare n'ingabo nyinshi, bagenda ijoro ryose bagota uwo mudugudu. Maze umugaragu w'uwo muntu w'Imana azindutse kare mu gitondo arasohoka, abona ingabo n'amafarashi n'amagare bigose uwo mudugudu. Mugaraga abwira shebuja ati biracitse databuja, turagira dute? Aramusubiza ati witinya, kuko abo turi kumwe ari benshi kuruta abari kumwe nabo. Nuko Elisa arasenga ati Uwiteka ndakwinginze muhumure amaso arebe, kuko Uwiteka ahumura amaso y'uwo musore, arareba abona umusozi wuzuye amafarashi n'amagare by'umuriro bigose Elisa. Amen amen amen. Haleluya amen haleluya amen. Ntago tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho mu migambi y'Imana. Iyo ntago tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Iyo ntago tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Dusomye ijambo riri mu Bami ba kangahe? Ibice bingahe? Umurongo wa kangahe? Imana ibamera umugisha. Haleluya. Ababizirikanye n'ukuri Imana ibahereza umugisha, icyo mwaje gushaka ku Mana ikibahereza. Haleluya. Iri jambo naryumvishe numva umutima wanjye wanezerewe cyane. Umurongo wa 11 hatubwenga ibyo bituma umwami w'Isiriya ahagarika umutima cyane. Haleluya. Uyu mwami w'Isiriya yari umwami yakundaga kurwanya Abisiraheli cyane. Haleluya. Barangije bapanga kugira ute kuzajya gutera muri Isiraheli. Haleluya. Ariko bajya gutera muri Isiraheli bagasanga ikintu cyose ibyo bapanze byose byageze muri Isiraheli kare yabo. Haleluya. Bagasanga ikintu cyose bapanze gukora Abisiraheli bakimenye, vuga ngo basubiranamo. Haleluya. Barangije baravuga ngo umwami abanga, ariko ni gute panga ikintu ndi kumwe n'abagaragu banjye, ndi kumwe n'ingabo zanjye, cyarangiza ikagera muri Isiraheli kiba cyagezeyo gute? Nuwe mugambanyi uri hagati muri twebwe. Haleluya. Barangije bakora inama bavuga tugomba kumenya uyu muntu uri muri twebwe, ujye ugenda akajya gutanga amakuru, twaba twapanze guhitana Abisiraheli bakabimenya. Haleluya. Twaba twapanze gusenyera umwisiraheli akabimenya, yarangiza agahindura uburyo
tugomba kumenya uyu muntu. Haleluya. Ngo noneho havamo umuntu umwe arangije aravuga ngo yewe databuja muri Isiraheli. Amena. Kadusome kuri uyu murongo. Ngo hari umugabo witwa Elisa. Amena. Uwo mugabo witwa Elisa ni umuhanuzi. Haleluya. Uwo mugabo nta kintu na kimwe gishobora kumuca atakimenye. Haleluya. Uwo muhanuzi ibyo dupanga byose aba yabimenye kubera ko arasenga Imana ikamwumvira. Haleluya. Isiraheli bwari ubwoko bwubaha Imana. Amena. Uko basenze bagiye guterwa Imana ikabahereza amakuru kubera ko Elisa nyine yari umuhanuzi. Haleluya. Ngo nuko uwo mugaragu arangije abwira umwami ngo muri Isiraheli hariho umugabo witwa nde Elisa ujye ubahereza amakuru. Ku murongo wa 12 ko bavuze ngo umwe mu bagaragu be aramubwira ati oya nyagasani mwami ahubwo Elisa umuhanuzi wo muri Isiraheli niwe ubwira umwami w'Abisiraheli amagambo uvugira mu murere. Haleluya. Arababwira ati nimugende aho ahari ntume abo kumufata. Haleluya. Ngo nuko barangije baragenda ariko Imana yagize ute yageze kuri Elisa kare. Haleluya. Hari ubwoko butajya buvumika, hari ubwoko butavogerwa. Hari impamvu afashe umwanya uza gusenga kwicara imbere y'Imana nukuri ikintu maze kubona ntago wasenze neza ngo Imana ikwima amakuru. Haleluya. Ntago wasenze neza ngo Imana iwe kutakubwira ngo mwana wanjye senga batanze ibi biguzi ku buzima bwawe hindurira isengesho. Niyo bapanze no kwirukana mu kazi uraza wagera imbere y'Imana ikavuga ngo mwana wanjye gira ubwenge bakoze inama. Haleluya. Ariko inama bakoze muri kara kazi ntago nyirimo. Haleluya. Imana bangiza ko batise ko twapanze kumwirukana none byagenze gute. Hariho abantu baba barekereje. Haleluya. Hari n'abantu bihutira kumva amakuru mabi tujye kumugira nabi nanjye nama ndayikoraho ariko mbone mu mabyiri yasaze yirukanse ku musozi. Iyo nama ndayikoraho mbone igisubizo yaho ndatari kujya gucuruza nk'abandi bose nanjye iyo nama nyirimo. Hari abantu bihutira kutugambanira. Ariko Imana yacu kwa kundi uza hano ugasenga yangiza ngo mwana wanjye bakoze inama ariko ndakurengeye. Ngo nuko ku murongo wa 13 arababwira ati kuri 14 ahera ko yohereza amafarashi n'amagare n'ingabo nyinshi baragenda ijoro ryose bagota uwo mudugudu. Maze umugaragu w'uwo muntu w'Imana azindutse kare mu gitondo arasohoka abona ingabo nyinshi n'amagare n'amafarashi bigose uwo mudugudu. Haleluya. Hano rero harimo ijambo umva byantangaje cyane. Mu gusenga kwawe wahuye n'abagaragu batarabahanuzi badafite iyerekwa. Hari abantu dusengana nabo ariko batagira iyerekwa. Ugahura n'umugaragu akaguhahamura ati yewe ejo barakumena umutwe nawe ukaba wirukanse wagiye. Ti yewe zana amafaranga hano ngusengere ubwo bugwene bwo buravaho ukagenda ukitera amafaranga ukazana takira nsengere. Wahuye n'abagaragu. Haleluya. Ngarangije ngo umugaragu abyutse kare mu gitondo ngabona ingabo nyinshi n'amafarashi bigose inzu yabo bigose uwo mudugudu cyane. Arangije aragenda n'ubwo bwinshi abwira umwami abwira Elisa umuhanuzi Elisa ati yewe databuja waruzi n'ibindi bintu byabaye byacitse abantu batugose niwareba ibiraha hanze umva mbese bimeze nabi cyane. Haleluya. Ngo nuko Elisa arangije aramubwira ngo izirangabo zose uri kubona zigose uyu mudugudu ntaho zihuriye n'ingabo zitugose. Haleluya. Arangije Elisa ko kanya Yesu asenga abwira Imana ngo Mana uyu mugaragu umuhumura amaso arebe. Haleluya. Mukore ku maso arebe ingabo zimugose zitugose ziri aziraha ngaha ntago arongera kuvuga ibyo yibwiraga. Haleluya. Imana irangije ihera ko ihumura nde uwo mugaragu. Haleluya. Arangije reba ingabo nyinshi zigose uwo mudugudu abona ingabo zibagose nta na kimwe cya kabiri cyabo. Haleluya.
arangije ahera akarizera yikubita hasi aramya Imana. Amena. Ku murongo waho wa 16 haratubwiye ngo aramusubiza ati witinya kuko abo turi kumwe ari benshi kuruta abari kumwe nabo. Nuko Elisa arasenga ati Uwiteka ndakwinginze muhumura amaso arebe. Nuko Uwiteka ahumura amaso y'uwo musore arareba abona umusozi wuzuye amafarashi n'amagare by'umuriro bigose Elisa. Haleluya. Aya masaha nawe Imana iguhumura amaso. Uramugaragu akimara guhumuka amaso niyongeye gutinya. Uramugaragu akimara guhumuka amaso yese yumva agize izindi imbaraga. Haleluya. Hari igihe nawe ugera mu kibazo warangiza ukabona usigaye wenyine, warangiza ukabona nta nzira. Haleluya. Abarozi baba baguteye ukavuga ngo Mana noneho biragenda ute, noneho ko bagiye kumpitana bimeze biti. Haleluya. Ariko muri iki gitondo Imana iguhumura amaso urebe ingabo zikugose. Haleluya. Ngo noneho igihe cyarageze nuko araho tutasomye Elisa arangije yahise asenga arongera abwira Imana ahindura isengesho akimara kugira ute kuzura imbaraga. Haleluya. Ahindura isengesho abwira Imana ngo Mana noneho nkeneye ko ubwo umaze guhumura uyu mugaragu humisha ziranga amaso zongere zisubireyo. Haleluya. Arangije zangabo arasenga Imana arangije ibikora nkuko yabimusabye. Arangije Imana ibahuma amaso. Haleluya. Imana imaze guhuma amaso zirangabo zisubira inyuma ziragenda zibura ahantu zijya zisanga aho zari zigiye ntago ariho ziri. Kwereka Imana yagize ute yari yabahumya amaso. Barangije ahubwo barahindukira babaza Elisa bamubaza amakuru. Elisa napfa kubayobora aho yishakiye ati mugende niriya. Barongera babona basubiye iwabo aho baturutse. Haleluya. Haleluya. Rero muri iki gitondo ubwira Imana ngo Mana nkeneye ko hari abuhumisha amaso ku buzima bwanjye. Niba ufite umurozi ukuzengereje ubwira Imana ngo nkeneye ko umuhumisha amaso ibyo yari arimo noneho mbese bakongera bagasubiranamo bagashaka uko byagenze bikabayobera. Haleluya. Niba ufite abantu bakugendaho bwira Imana ngo nkeneye ko birana biru bihumisha iki amaso. Haleluya. Ubundi hari ibintu bitureba bitari bikwiye kutureba bikatugenda bidakwiye kutugendaho. Haleluya. Ariko kubera ko umaze kumenya ko hari ingabo zikugwase za zindi zabanye nawe cyagihe ugiye kubyara mama cyagihe uri hahandi hari hakomeye abandi bapfiriye, za zindi zabanye n'abandi bari gupfa wa musore wa mupapa wa mukobwa we. Haleluya. Ukimara kumenya ko izo ngabo zihari bwira Imana ngo Mana ubwo maze kukwizana nkamenya ko hari imbaraga zindinze zikomeye ziri hejuru ya byose umisha biri amaso ntibizongeye kunkurikirana ukundi. Haleluya. Hari igihe umuntu agasenga ariko za karande zigakomeza kuba inyuma ye, ukabona ufite umuntu mu muryango, ukabona umukobwa ni mwiza pe, ukabona umukobwa ni mwiza ameze neza. Hari abakobwa ureba ukaba bati Imana wabaremye ku wa mbere. Haleluya. Ariko umva ukareba ukabona umuntu ukaba bati kabisa nshinge uyu mukobwa Imana muremye ku wa mbere imwitaho kabisa uko bikwiye. Ariko wajya kureba ugasanga yewe akoze n'ubukwe ariko kubaka bikamunanira. Kubera iki? Za karande. Hari ibintu tugira bitugendaho mbese bituruka iyo ngiyo inyuma mu kiryango. Haleluya. Ibyo byose ukabona umuntu arakora cyane agakora ariko kugira ngo azagire icyo ageraho bikanga. Ukabona umuntu aragerageza ntakatarwanyije pe, ariko wasanga ibintu yageze ukabona wapi ibintu byose ukabona ibyo ugiye kugeraho ukabona byongeye bigize ute bisubiye hasi. Bwira Imana ngo ibihumisha amaso. Haleluya. Ibyo byose bikugwasa Imana igira ute ibihumisha amaso. Haleluya. Nuterwe n'ubwoba n'amagambo y'abagaragu. Haleluya. Mu minsi yashize najyaga numva abantu bari kuvuga ngo byacitse tugiye kwirukanka. Amena. Kubera wenda ukwizera kwabo bari bafite simbizi n'ubu ngubu hari hano abakibivuga. Amena. Ariko ntutege ubwoba n'amakuru y'abandi.
senga Imana iguha amakuru ku giti cyawe. Siko bimeze? Ese kubera iki wumva ko nibura yiwabo ayahawe n'undi muntu? Si ikibazo gikomeye? Ibaze kuba uri mu rugo iwanyu bagakora inama bakayuzuza, warangiza ukabibwirwa n'abantu bo hanze, wowe uri wo mu rugo, bipfira hagana he? Bipfira hagana he bakristo baje gusenga uyu munsi? Imana idutabare. Haleluya. Ubu mwana iki gihe tugezemo ni igihe cyo gusenga. Haleluya. Niba uri umuririmbyi ukaririmbira Imana mu kuri, niba uri umuhanuzi ugahanurira mu kuri no mu mwuka. Haleluya. Niba uri umuvugabutumwa ukavuga ubutumwa mu kuri hehe no mu mwuka. Haleluya. Imana icyo iri kwanga mwa kino gihe ni abantu bari kwishushanya imbere yayo, ni abantu bari kubivanga, ni abantu bari gusenga bagasambana, ni abantu bari gusenga bakaroga, ni abantu bari guhanura bagateranya abandi bantu. Haleluya. Nicyo kintu kiri kubabaza Imana. Ni gute wabura umukristo ugasenga ariko ntugire iyerekwa? Tuvugishije ukuri, ntugire iyerekwa, bipfira hehe ubundi? Fata nawe ibyo bintu ubivange. Fata amasengesho y'iminsi 3, nurangiza ujye kwiba, ejo utanga icya10, nurangiza ugenda usambane, ejo uze ukora isuku hano ku rusengero, nurangiza ujye kuroga mwene so. Fata ibyo bintu babyita agatogo. Agatogo ni ibintu biba bivanze nyine, ibirayi, inyama, ibintu nk'ibyo ngibyo. Haleluya. Fata ibyo bintu nurangiza ubizane ubikubite ku muntu uri gusenga uyu munsi uri mu nzu y'Imana. Tuvugishije ukuri, tuvugishije ukuri, ibyo bintu byari bikwiriye. Imana idutabare. Haleluya. Niba hari icyo Imana yakubwiye rero, tuzushire umutima hamwe. Ikibi nuko izaza ikagusanga uhagaze, akaguru kamwe kari hano n'akandi kari hari hanze. Dufite abo bantu. Haleluya. Ariko ntago ari muri mwebwe baje gusenga uyu munsi, bo basibye. Haleluya. Dufite abo bantu ugasanga umuntu arasenga ni umunyamasengesho ariko gukizwa byaranze. Isura ni umunyamasengesho, kwambara ibigeze hasi ni umunyamasengesho, kwitega igitambaro neza ukagifunga ni umunyamasengesho, ariko wareba ikiri imbere mu mutima we kavuga Mana we, Imana idutabare. Haleluya. Nta kintu cyakorewe mu bwihisho kitazashigwa hagaragara. Nta ikintu cyose uzi neza wakoze wihishe kizashigwa hari imbere. Fata mbese filime yanyu njye uri kanihereho urugero. Fata njye uhagaze hano imbere yanyu. Haleluya. Njyewe mami uhagaze imbere yanyu. Uyu munsi sindi kubwiriza. Fata kujya kubona ukabona Yesu azanye taburo harayishize ati murebe ibya mami, ukabona ninjye wafashe icupa nimugoroba ameze gutya. Haleluya. Ufata indi video ubona ndi kubwiriza, turi kwerekeza he beneda, turi kwerekeza he? Fata video ubona ndi umukobwa ariko ninjye uri gusenya ingo z'abandi kandi kugira ute ndi gusenga. Turi kwerekeza hagana he? Turi gusenga ibiki? Haleluya. Hari ijambo ryambwiye ngo yemwe abarushe n'amaremerewe munsange ndabaruhura. Wowe uruhijwe n'ibyaha, hari igihe umuntu agira icyaha ikamwizingiraho, uri kubyumva, ariko akaza uko aje imbere y'Imana akabwira Imana ngo Mana nkeneye kumfata ukuboko, nkeneye kunkomeza, nkeneye kumpindura. Haleluya. Nkeneye kumpindura nkaba umwana wawe bya nyabyo, nkeneye ko nkizwa bya nyabyo, nkeneye kunyambika imbaraga Mana nkagukorera uko ubishaka. Haleluya. Muri iki gihe ntago tugishaka kugira ute kwemerwa n'Imana, ahubwo twe dushaka kwemeza abantu. Dushaka kugira ute kwemeza abantu. None ikintu gisigaye kimbabaza n'abakristo b'iki gihe babaye nk'abafana. Iyo runaka atahanuye sinafashwa, iyo runaka atabwirije sinafashwa. Ninde wababwiye ko rino jambo ari umuntu waryiyandikiye mw'abantu?
ku buryo umuntu atangira kubwiriza ngo ntukice ntugasambane ugahita umureba ikijisho nka kiriya kiri kubwiriza ibiki iri jambo niwe waryiyandikiye ariko umuntu yatangira kubwira Imana iguhaye imodoka Imana iguhaye amafaranga cakira hari igihe uzacakira ugacakira n'inyundo ukumena umutwe bitewe n'ibyo urimo umubwiriza butumwa wese najya abwiriza ukumva urafashijwe akavuga ngo cakira ujye uririnda gucakira ujye uririnda kugira ute kubera ko hari igihe ushobora gucakira ugasanga kinubi y'Imana yamanutse kandi ni ukuri ko Imana yakubabajwe nta muntu waguhoza iyo uri mu ishuri ry'Imana na wa wundi mwari inshuti arakwanga cyane umuvandimwe bakaguhinduka irinde gukubitwa n'Imana rero irinde kuba Imana yakubabaza ahubwo bwira Imana ngo nkeneye kunezezwa nawe haleluya Imana itugiye neza muri uyu munsi haleluya ndi kumva mfite byinshi byo kuvuga ariko igihe cyagiye haleluya ariko icyo nari ndi kukubwira nari kuvuga ngo sengera mu kuri no mu mwuka ririmbira mu kuri no mu mwuka hanurira mu kuri no mu mwuka Imana ije guhemba no guhana haleluya hari abahanuzi ngo bambaye abahanuzi ariko nge simbita abahanuzi simbita abahanuzi ijambo ryarambwiye ngo umuntu wese uvanga Imana yavuze itavuze azabona ishano umuhanuzi akifata kujya akaza agahanura akareba mama Jagiso ngati uriya mugabo uri kumwe ngo si uwawe mubyaranye gatatu ngo umva ngo mureke ngo ugende ngo usohoke mu rugo nawe ukabura ubwenge warangiza ugasohoka ukagenda Imana iduha ubwenge abo bahanuzi Imana ije kubonana nabo abahanuzi bari kuvanga Imana iravuze itavuze Imana ije gukubura haleluya abapasiteri bari kwishushanya Imana ije gukubura hari agasuzuguro hari umwanda umaze kuba mwinshi cyane mu murimo w'Imana mu baririmbyi guturirimba warangiza ukajya kunkuru ugasinda ukanywa itabi urukuririmba ibiki urukuririmba ibikurimo urukuririmba ibiri kuva hagana he urukuririmba ibiri guturuka hagana he hari ijambo ryavuze ngo igihe kirageze kandi kirasohoye ngo abasengera data mu kuri no mu mwuka aribo bamusenga kuko ngabo ngabo nibashaka ko bamusenga haleluya urugusengera Imana hagana he uruguhamagarira Imana hagana he urukwingingira Imana hagana he Imana itugire neza cyane ngigihe kirageze abo ngabo nibo data ashaka ko bamugira ute bamusenga haleluya muri iki gihe Imana ikwambika imbaraga mama Imana ikwambika imbaraga wa mubyeyi we Imana ikwambika imbaraga wa musore we Imana ikwambika imbaraga wa mukobwa we n'abadukurikiye Imana ibambika imbaraga haleluya hari igihe buzacya byahindutse twese bucye turi kureba ahantu hamwe bura iyo hasohotse itegeko ngo uyu munsi ku cyumweru nimurasenga nose turasenga muri covid itangazo ryarasohotse ari ry'umukuru w'igihugu riravuga ngo nta muntu wemewe gusohoka mu nzu haleluya kubera ko ibintu byari byabaye bibi turabyubahiriza nyine duhera mu nzu haleluya ibaza umunsi itangazo ry'Imana rizaba ryamanutse ku buzima bwawe ibaza umunsi rizaba ryamanutse haleluya Imana iguha itangazo rizima Imana imanura itangazo rizima ku buzima bwawe haleluya Imana imanura itangazo risha kubera ko Imana imanura itangazo ribi benshi twaseba benshi twamwara benshi twabura naho twihisha haleluya benshi twabura naho tujya Imana imanura itangazo rizima haleluya uzi kubura kwirimbana n'umuntu wajya kubona ukabona amaraso yamuriho ukabona ari kuririmba amaraso yari kumutembaho ugasanga ni umuririmbyi wakuyemo inda ni umugore wakuyemo inda kandi ari kumwe n'umugabo ibyo ni ibiki Imana itugiye neza kandi Imana idutabare ariko icyo nzi cyo nuko uyu mwaka Imana ije kugira ute guhemba rero Imana iguhembera ahantu uri Imana iguhembera hejuru uri haleluya Imana iguhembera ibyo uri gukora Imana icyo nyikundira ni umubyeyi w'imbabazi kandi agira ukunda akagira n'impuhwe haleluya
muri aya masaha muri iki gitondo Imana ikugirira impuhwe nanjye ngirira impuhwe. Haleluya. Niba iri jambo raho rigukoze wongere uce bugufi mu mutima wawe ubwira Imana ngo Mana ngirira impuhwe ahangaha naracitswe. Haleluya. Ubwira Imana ngo Mana hano ngirira impuhwe harabona ateranyije. Ubwira Imana ngo ngirira impuhwe. Haleluya. Hari abarize amarira kubera njyewe. Ibaze kuba umuntu yarira kubera wowe waje gusenga. Si ikibazo. Imana idutabare. Haleluya. Ndumva dusoje ijambo ryacu ry'uyu munsi. Amena. Wowe waje gusenga Imana igusubize. Wowe umaranye icyifuzo kiremereye umutima wawe Imana igirute igusubize. Haleluya. Wowe waje gusenga, wowe waje kubwira Imana ngo nkeneye kunyereka, nkeneye kunkoraho, Imana igukoreho. Haleluya. Tubwire umuntu wicara ngo Imana imurengere. Tumubwire ngo atahane igisubizo kizima. Njye Imana iri kumbwira ngo igukuye mu ruzerero. Imana iri kumbwira ngo hari amarira warize uri kubyumva. Hari agahinda wagize ku buzima bwawe. Imana iguha ngo ije guhanagura, ije kuguhereza guseka. Imana iguha ngo ryamusinzire, iguhaye ibitotsi mu bicuku by'ijoro by'umunezero. Imana iri kumbwira ngo kugira kure cyane siko gupfa. Uri kubyumva. Kandi Imana ikambwira ngo haraho igiye kukwicaza wewe. Abagusuzuguye bagiye kongera kugarukira. Uwiteka ari kubwira ngo agaciro bataguhayo ije kukaguhereza. Umaranye igihe kirekire umubabaro, umaranye igihe kirekire agahinda. Hari n'ibyo ugerageza ukabona byanze, ariko Imana ikubwira ngo akira kwemera. Haleluya. Imana iri kumbwira ngo nkubwire ko igukuyeho ibitaro. Imana ikurinze kuba mu bitaro amezi 3 weho. Imana iri kumbwira ngo hari ibyo yanze narindi ko ugiye no kubagwa kandi udatwite, ariko Imana iri kumbwira ngo yanze kuba mu bitaro amezi 3. Haleluya. None si birakwiye ko tujya kugemurira umuntu buri kanya. Imana imurengere kandi mutabare. Haleluya. Nujya uza gusenga ujye uhereza uyu mwanya agaciro. Hari impamvu Imana iba yagize ute yemeye kuterana uyu munsi wa none. Haleluya. Rero Imana ibampera umugisha kandi Imana ikomeze itwubake abanzi bacu babibone. Haleluya. Ari umuririmbyi waririmbye ngo uzantabare bakiriho kugira ngo batazagira ngo urabesha. Haleluya. Burya abanzi bawe bose bapfuye wakirata si kurinde, ariko bagihari umva ubanyura ukabadepasa bagutega baba baguteze ngo uyu munsi narava mu nzu akabone ejo baciye huragiye barangiza bakababara mu mutima. Nge niba ari ikintu njya nkunda mu buzima bwanjye ni ukumenya umuntu nyanga. Iyo nkuzi kunyanga nkwigiraho inshuti ngakora ikintu Mana we nkagusekera 32 yose ukabona nashize hanze warangiza none ukababara kurutaho. Uzi kugira ngo Imana igutabara umwanzi wagihari aravuga ati noneho nanjye reka nkizwe ndeka Imana izangira neza nkawe. Haleluya. Rero Imana ibampera umugisha kandi n'abadukurikiye Imana ibaha umugisha. Abarwayi Imana bakize, abafite amadeni Imana ibishurire, abashonje Imana ibahereza ibyo kurya, abari mu bupanga Imana ibakuremo. Kandi nzi neza ko Imana nta muntu izigera ijyana urubanza nayo. Imana ntizigera ijyana urubanza n'umwana w'umuntu. Ibyo yakubwiye no kubikora izabikora ngo si umwana w'umuntu ngo ibeshe, ahubwo izajyana urubanza nawe nuko yaguhaye ibyo yakuvuzeho wowe ntuyikiranuke, nirwo rubanza ruzahaba. Naho ubundi niba hari icyo Imana yakubwiye gitegereze, ariko gitegereze uri ahantu heza. Imana iduhana umugisha. Uwiteka Mana yacu, Mana nziza, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite ubutwari n'ubushobozi. Tugushimiye ijambo ryawe washimye ko tuganira. Abaryumvishe ubambika imbaraga kandi udukomereza amaboko muri urugendo. Uwiteka Imana uhumura amaso y'ababyeyi, uhumura amaso y'abapapa, uhumura amaso y'abakobwa, uhumura amaso y'abasore kugira ngo izina ryawe rishimwe. Burya iyo wahumuye umuntu amaso ntago yirwanirira. Iyo umuntu wamuhumuye amaso ntago ashaka inzaratsi.
iyo wahumuye umuntu amaso ntabwo umukobwa asambana. iyo wahumuye umuntu amaso arakizwa kandi bikemera, izina ryawe rigahabwa icyubahiro. duhumura amaso muri iki gitondo, utugirire neza, ngaho tubera Imana kandi utubere umurengezi, mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti, amen.